none ku ya makumyabiri n'esheshatu gashya ntari bibiri na perezida wa repubulika paul kagame kuri uyu wa gatatu yashyizeho abayobozi muri minisiteri n'ibigo bya leta aho abaminisitiri batanu bahinduwe dr ngamije danieli yagizwe minisitiri w'ubuzima dr wa valentine agirwa minisitiri w'uburezi dr bayisenge jeannette agirwa minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango mpambarainesi agirwa minisitiri ushinzwe imirimo y'inama y'abaminisitiri naho kayisire Marie solange agirwa minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi madamu nyirahabimana sorina yagizwe umunyamabanga wa leta muri minijurisite ushinzwe ibyerekeye y'itegeko nshinga n'andi mategeko bwana tushaberishari agirwa umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'imari n'igenamigambi ushinzwe imari ya leta madamu nyirahabimana sorina yagizwe umunyamabanga wa leta muri minijurisite ushinzwe ibyerekeye y'itegeko nshinga n'andi mategeko leto na koroneli dogiteri mpunga tarisise yagizwe umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubuzima ushinzwe ubuvuzi bw'ibanze bwana twagira yesu gaspari agirwa umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'uburezi ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye madamu irere claudette yagizwe umunyamabanga wa leta urezi, buhanga, Amandine, muri minisiteri y'uburezi ushinzwe ikoranabuhanga imyuga n'ubumenyingiro rugira amandini agirwa ambasaderi uhagarariye u rwanda muri zambiya naho dr sebashongo radio donne agirwa ambasaderi w'u rwanda mu bubiligi rugemanshuro regis yagizwe umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize dor ndimubanzi patrick patrik agirwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'urwego rushinzwe imyigishirize y'abakozi bo mu rwego rw'ubuzima uru rwego rwo ni rushya rukaba rwashyizweho hakurikijwe umwanzuro wo kwimurira muri minisiteri y'ubuzima inshingano zo gukurikirana imyigire y'abaganga n'abakora imirimo ishamikiye ku buvuzi iradukunda ive yagizwe umunyabanga uhoraho muri minisiteri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na inovasiyo naho Dr muti murayijene agirwa umuyobozi wa komisiyo y'ubumenyi n'ikoranabuhanga simu yunsti zo mu nkumu za one nation radio i kigali